Muraho nyakubahwa. Nagusuye. Wasuye ariko urantunguye. Ukora ibitangaza byinshi byinshi. Yego. Ariko uriya mwana mukobwa nashaka gushyira kuri kamera, yambwiye ngo simushyire kuri kamera. Ndakumva neza cyane. Yari amaze ngo imyaka 15 muganga. Yego. Yarabuze urubyaro. Ntabwo nitirira amazina. Ni ukuvuga ngo ari hano inyuma yanze kuvuga. Ndabwira ibyo ndi ngatinya kamera. Yego. Ngo wamuhaye urubyaro. Ni izihe nzira bakoresheje kugira ngo umuhe urubyaro n'abadukurikiye bamenye ngo Ngendera nkora rero wa mwana we n'iz'abakurambere batubanjirije. Njye ntabwo nitirira amazina ngo mvuge ngo ba Kisake, ngo mvuge ngo ba Kisake, ngo mvuge bari abantu z'aba hake kagabo kitwa ndishanyibutse. Kitwa Gaturabyihorere. Nase muga. Ngiye icyo nshaka. Narinje gutya yambwiye ngo mperekeze. Yego. Abari mu Rwanda no mu hanze y'u Rwanda babimenye. Wabuki? Yambwiye ngo mperekeze. Yego. Hajya ngiyemo. Yego. Ngo amubwiye ko aje agomba kubyara. Yarabuze urubyaro. Mu myaka n'imyaniko. Ubundi imbaraga mukoresha muzikura hehe? Twe imbaraga dukoresha yewe ubu tuvugana. Nubwo ntuye hano iwacu ni mu Mutara hariya za Kiramuruzi. Jitwe example narize buriya nzi kuvuga igifaransa. Ariko ndashaka kubwira ko ubu tuvugana. Tuvuge Ikinyarwanda. Aho wabuze urubyaro, aho wabuze n'amashaba ndayatanga, n'amahirwe ndayatanga, urumva? Ngo utanga n'amafaranga ariko. Jewe bibaye ngombwa nta kintu nagukorera. Kandi urabona ko nanjye nambaye neza, nta kibazo wamburana. Turi mu gicumbi aho ngaho. Yego, turi mu gicumbi cy'umuco. Ngwino kandi ugende gakeya. Wampa iminota mikeya kugira ngo tuganire. Turi mu gicumbi cy'umuco. Imbaraga se mukoresha muzikura he? Twebwe imbaraga tuzikura kandi iwanjye nubwo ntuye hano. Iwacu ni mu karere k'Abahinda. Iwacu ni karere k'Abahinda. Yego. Nta kibazo bafite rero, ari ababuze urubyaro, ari ababuze ishaka wenda naragumiwe. Ngo nabibwe ngo nabibwe ndabigarura. Yego. Utuvugana ntabwo nagwita barabaki. Yego. Nkayita abantu z'abari bayitwa ninyibutsa. Ese uri kutavuga turebana? Ntabwo tinye. Nkaho nk'umunyamakuru kuntunguye. Ntabwo tinye muga. Uya muganga nandi muganga. Abari mu hanze y'u Rwanda nabo urabafasha. Utanyereka ifoto yawe ngo tuganire narakureba kandi uranantunguye kwanza. Urashaka ndashaka ifoto yawe nyibone mbene umuza ku muganga yabido nishizeho ifoto yanze kugaragara. Byanze pe. Byanze. Nishi byanze. Izindi mbaraga zanjye ngewe nkoresha ibyanjye bya gakondo. Ngewe mfite nakwereka amahembe, nakwereka icyo cyose. Ariko ngo utanga ubutunzi ngo ibikoresho ubu nanga ubutunzi. Ababuze urubyaro. Yego. Bose ngerageza yewe n'amashaba. Mu kazi? Yego. Kaburi munsi. Nabo ndabimo ndabirukana. Ngo n'abantu bagurisha ibyawe bikanga ngo nabyo urabikora. Ndabikora. Imyaka mfite nyemerera kuba niba narwaye intambara yo kuwasha ikaramu niki ntako. Uvuze gute? Narwaye intambara yo kuwasha ikaramu. Urwanye nawe kwa shikaramu. Kwa shikaramu. Umuntu turasa umukobwa witwa nyina kera waguye ku Kacyangugu turwana muri Kongo. Ngo intambara twarwaye intambara ku shikaramu. Turwana muri Kongo turasa umugore witwa nyina kibere. Yaritsiraga igihugu cyakarinaga gutya cyari kirekire cyane. None se muze? Karame. Kumana ushaje. Ako nagushaje. Ni impamvu z'ibintu byinshi. Nagushaje ubugwari, yagushaje ukuri. Yego. Abantu mu bihugu mukoresha izihe mbaraga kugira ngo mubavure mubona bafashe. Bibwe, batibwe, ababuze urubyaro, abakunzi abo banze rumva kugira ngo umuntu akunde undi, inyatsi rumva n'ibindi byinshi. Mukoresha izihe mbaraga kugira ngo bafashe. Muri kuki ntunguye ukaza ntabizi. Turi Musanze ariko muze. Uri Musanze. Nashaka kugutungwa ariko ngiye nteye. Ndabyemera. Cyane n'ikigeni yuzi 500. Akimana ishimwe ninde kuri umuzungu nabaragura inzo nyagura umuzungu. Nibazaga ikibindi kukubwira iki kancanga. Bibazaga? Ikibindi kukubwira iki kancanga. Numva Ikinyarwanda gusa meze nk'inka ndiko numva. Tuvuye mu Cyongereza. Mfite abana bize. Cyangwa mu Gifaransa. Teka mama mwana ajya kansemurira. Njye ntabwo nigeze niga. Dukomeze. Komeza nyakugira Imana. Hari ahantu nyuze mbona amazi y'umukara. Ngiye kogamo mpita mbona ari amazi y'umweru. Oya se. Baravuga ngo muganga ukomeye ubinaha niwe ubikora bigakunda. Genda vura. Ase mbabara umbwire ibintu byose uvura. Iyo bintu ngwira ni bike cyane, kuko ntabwo nakwira amagambo yose. Nyakubahwa munyamakuru, Ndakumva. Bambye ko umunyamakuru ntabwo ari umuntu undi yakara umuto. Oya, nitwa Isiyaka Manage, mwiza ukina n'abana, Yego. ukinira abanyina, nsura abatandukanye mu yego, nsura abatandukanye mu Siyaka se? Siya. Ndi umwuzukuru w'intumwa njyewe. Yego, ndabyemeye. Turi no mu Kwa gisibo Aburahamu se? gitagatifu. Eh? Umwuzukuru w'intumwa se kwa Aburahamu cyangwa kwa Yego. Yego. Ndi umwana w'intumwa. Tinda ngusobanurire. Aburahamu yavuganye na Sara, kandi Sara ari umugabo we. Yego. Twiganire. Reka tuganire. Ko mfite ubwoba ahantu ndi. Ntabwo ufite uriba. Urakuvuga nuriba cyangwa urasambana? Oya, Nta muntu uzi iwanjye, njye ntabwo ndi bariya bumva ngo bavura ngo ba Kisake, ukumva ngo nabe Musanze, ngo nabe Musanze. Batuburira abantu. Yego. Sarongo ariko ari muri gereza. Sarongo we nta nubwo azanavamo, kubera ko ni abajura batwishemo bakafata amakuru yacu. Barabitirira, barabitirira. Baranyitirira. Bakavuga bati njyewe. None se mu kanya Yego. hari umugore wabona ko kuvuza induru. Ngo harabaye, ngo harabaye, ngo amagambo avuze wari mukoye iki? Yewe, yaje. Murabifashe kundi. Yaje namufata. Ambwira ko uzi urubyaro. Numva kunda ko arimo wenda ibibyimba n'ibiki byose. Ariko umunyamakuru washyize hejuru nkakura amaso byibura. Kimwe Ntabwo nabishe bikanga. Reka nanjye Ndashaka- adukurikije katere. Nimwe tanga uburenganzira byahumye pe. Barambonye, barambonye. Yego. Bambonye. Nta kibazo. Bambonye. Ni ukuvuga ngo Batanze uburenganzira ngo Tanga bambonye. uburenganzira indwara zose zawe kuzivura. Byaba ibibyimba, byaba kudashaka, byaba kutabona umugabo, siyasa n'ibindi. Ibintu ndabyemera ndabikora. Ntabwo nitira bariya Batanga n'ubutunzi ariko. Yewe, gusa se. Gusa nambaye kutabona ubutunzi. Nabanje kubwiha. Yego. Baje Babanje kubwemera ko babanje. Yego, nambaye neza. Nimwe tushima bari bane. Ntabwo ni mabukana ngo yitirira abo ndiwe. Ibintu nkanjye nzabikomeza. Na leta yanyu. Mu kanya mu ngo abyemeze. Uramuhamagaye. Ndamuhamagaye. Urahamagaye. Uraho. Uraho. Uyu munamuzi na? Ndamuzi. Akora ibiki? Nakarije nkaze. Ni umuvuzi wa Wagakondo wa Kinyarwanda. Kinyarwanda. Muraturanye. Turanye tutazanye. Nakarije ngurube bazibye. None se ibyavuga niko kuri? Ni ukuri. Ibyo bavuga ngo ingurube zawe bazibye. Oya, ducime akaranu bitira abandi. Kuko nibyo. Nibyo ni umwuga wo kubihamya. Byagenze bite? Abajura banyiriye ingurube. Njya mu kiraro barazitwara. N'umugabo n'umusaza. Muganga. Muganga ndamugana. Ibyanjye byaragarutse. Umugabo wo kubihamya utabyemera ubwo nawe ntabwo yaramenya. Abandi bari inyuma bavuga ati uno muganga turamutinya. Nawe uramutinya se? Yandamwubaha. Kuba yanyubaha kuko namugarije ibintu byinshi cyane. Ndamwubaha. Yego. Niba kubona umuntu akora koko njyanye kwamagana iwacu ari. Yego. Nta muntu wakora ndakuye ngo ntabwo niyitirira bariya Ntabwo nagusohora. Yego. Ariko umunyamakuru twereke bambye ku munyamakuru mbabarira unyereke ifoto yawe ndanye nkubaza Ariko amategeko. nyeretse. Hari undi muntu uje. Aza kwivuza. Yego. Aza kwivuza. Mwabyimba ibyo. Ngo ajye iki? Yabyimba ibyo. Abantu bari barandogesheje. Bakubwira ubyimba ibyo. Bari barandogesheje ariko byari gahunda. Uje gukiza kwivuza. Naganye umuganga ahita abinkorera. Naganye kwa muganga ahita abinkorera. Yabikoze gute? Yarakuvuye. Yarambwiye ngo genda yampaye Ebola arambwira ngo Vuga umuti. Ni umuti. Ntabwo navuze Ebola kuko ntabwo nari mbizi nari mvuye mu cyaro. Niwe wundi niwe cyangwa niwe? Ni uriya musaza. Uyu nguyu. Ubwo se ibyo bimeze neza? Birimo biragenda bibyimba. Yari kungata bari bagingata bari bagingata none ndarizamura kuri ibintu iwanjye. Isubira mu gitero. Mumbe abakurambere. Yego. Mbaza abakurambere yanjye. Ibyo Tuzaganira mu bundi butsi. Abadukurikiye dusoza ikiganiro muze. Imbaraga muzabwa n'abandi. Imbaraga tuzabwa n'igiti cy'umuco. Umuco utari icyo gakondo yacu. Twarabaga tugaterekera tukabaza abavandimwe ababyeyi bacu batubanjirije. None se hari abantu batinya ariko bagatinya kubagana kandi Yewe bari muri Amerika ndahamagara mfite nimero zanjye. Mfite ikibazo muri Amerika, ufite ikibazo i Burayi, araza ka. Mu Rwanda, mu Burundi, muri Congo, muri Amerika. Iyi ntoza muri Aziya njye ni umusaza. Ntabwo nababeshya. Baguhamagara. Ure mutuje. Uwo nzayimukira ntacyo. Ariko bazumbwira ngo amafoto. Ifoto y'umuntu ngo naho arereye ngo bari WhatsApp ngo mufate. Amafoto amafoto. Nuko ufite agatelefone gatari ko. Oya, iyo ngaya. Ah, mwozo ko Ni yanjye, sisi. umuti wanyu. Dare none. Yego. Dare none. Nabuze kurwanya. Yego. Yo nayitunganya. Nawe Kamushimire. Murakoze cyane. Cyane umuti utuma mbona akazi. Munyamakuru, urakoze cyane. Akazi mbona birangoye. Uratanga umufuragiro. Uratanga umufuragiro 9000. 9000. 9000 nabyo nkeneye. Nanjye Kugira ngo umwaka umwaka w'ubuyobozi uzavamo. Niyo nkorera. Turagushimiye. Murakoze cyane.